tuba dufite amabiro tugira umunsi wo kubonana n'abantu umuntu ugushaka akaza ukamusengera. Hari n'ibintu usanga abakozi Imana birirwa mu ngo z'abantu, ntago ari ibintu byiza. Ubundi kwirirwa mu rugo rw'umuntu, urugo rw'umuntu ni umwihariko w'urugo rwe, si ngombwa kurwirirwamo. Niba gushaka kwagusengera ntaze usange kuri biro yawe umusengere, numara kumusengera birangire. Nshobora jya kumara imyaka itatu ntaragera no mu rugo rw'umuntu. Sinjya nkunda kujya mu ngo z'abantu, nushaka aza ku rusengero ngira na ofisi mu mujyi. Hari abantu banjye tujya tubonaniramo cyangwa nkoreramo n'ibiganiro byanjye, rero baraza tukabonana tugasenga, ari ku bintu byo kwihengeka n'abantu. Nibyo bintu ubona bigenda biteza ikibazo, cyane cyane dufite n'abantu dusengera tuzi ngo barakijijwe badakijijwe. Ujya ku musengero ukabona asohotse yambaye ukuri, kibazo se aya masengesho araza kurangirira he? Ni hahandi uvangirwa rero utangira gusengera umuntu ukorakora ahantu hose, ugatangira kuvuga ngo mwami Yesu, ngo mwami Yusu, wajya kuvuga ngo mana, ngo mwana, ugatangira gucurika ibintu bicurukura. Aho guhinduka kw'inyigisho, urumva kera wasangaga abantu anakubwira ngo jya Imana yambujije gukora, kibaza se Imana ibuza umuntu gukora gute? Urumva noneho ugasanga uyu munsi hari n'amasengesho amwe twagiye tugabanya, usanga hari amatorero yagendaga yiriza abantu mu nsengero kuva ku wa mbere kugera ku cyumweru, ugasanga abantu ntibabona uko bakora. Noneho ugasanga dufite urubyiruko rwakennye, abagabo barakennye, abagore barakennye kubera kwirirwa mu nsengero. Ibyo rero ni ibintu bikwiriye guhinduka. Insengero zimwe zagiye zinabihindura. Uyu munsi dukeneye iki? Dukeneye urubyiruko, abasore, abakobwa basenga ariko bakanakora, akubaha Imana akanakora. Kera babuzaga n'abantu gukora, ugasanga umuntu n'umuririmbyi yabona akazi muri hoteli bakamuhagarika, bati ni gute ukora muri hoteli? Ariko ugomba kujya gukora muri hoteli ukaza ukongera ukaririmba. Kujya gusasa muri hoteli ntago bivuze kujya kuharyama. Kujya gukora mu kabari ugafunga ugaseriva abantu ntago bivuze kwirirwa unywa inzoga. Usanga abantu bageze ku rwego basambana no ku mavidiyo, ugasanga umuntu ari hanze mu kindi gihugu undi ari mu kindi bagasambana ku mavidiyo. Ejo bundi nabonye n'umubishopu bita Brigitte ari kubwira abantu ngo bashyire ngo televiziyo mu byumba byabo bajye bashyira bapurayinga amaporono gutyo. Ugasanga rero ni umwuka w'ubusambanyi uri gukwirakwira mu bantu ndetse no mu isi. Noneho n'abakozi b'Imana aho kuwurwanya ugasanga batangiye kuwushyigikira no kuwukangurira abandi. Bari abantu bakina porono ntago ibintu bakora ni ibintu bashobora kuba hari n'ibindi baba banyweye bibakoresha ibyo ngibyo, cyangwa nabo bari kwamamaza ibikorwa bya Satani. Bariya ni abafatanyabikorwa ba Satani bari mu kazi kabo, bari kwamamaza ibyo bikorwa. Rero kuba uri umukozi w'Imana ukabikangurira abantu aho kubirwanya ni ikibazo, kuko mu bintu duhanganye nabyo, isi ihanganye nabyo, Satani yabibye biri kugusha abantu, haba ku bakozi b'Imana, haba ku rubyiruko, haba ku bagabo, ku bagore, ku bubatse n'abatubatse. Nibyo bintu ni ubusambanyi, ni ubusinzi. Ibyo ati mu abantu bubatse urugo mu gihe mu mabanga bashakanye byanze cyangwa se ari kitari kugenda neza, yavuze abubatse aba bana mufite internet mwajyana mugashyira screen hariya mukare, ariko aba bana nuko nashumvise ikiganiro ya mentioningaga aba bana, abandi nabati ushobora kubyigisha kuri ariko ntago yakabivugiye public, kuko public yumvwa n'ababana n'abatabana n'abasore n'abakobwa n'ibiki. None se ku rubyiruko rwabyumvise uwe message yatanze yayishyize public abantu bose barayumva, buri wese rero agenda ayivuga bitewe n'uko yayumvise. Kandi ikindi n'aba bana ntago bajya gushiturwa n'areya mashusho, ahubwo aba bana ushiturwa n'urukundo ufitiye umuntu wawe.
Yes, kanizere ko gahunda zimeze fresh, nizere ko muri amahoro nta kibazo mufite na kimwe, natwe turakomeye turashimanya gasani. Nge ndi Arben Yosaba kuri screen zacu, tugiye kuganira n'umujene. Mvuze ko ari umujene kubera ko seta senda yizi n'umusore ntarubaka. N'umusore ntarubaka kabisa, duhuje ubuhamya uko byagenda kose. Ariko nubwo bimeze bityo, numukozi w'Imana, numupasteur, araza kumbwira impamvu yemeye kuba pasteri akiri umusore. Ariko agiye vanashaka bitazamugusha cyangwa se bigatuma yicuhamya nk'uko dukunda kubivuga. Binari tubahaye ikaze. Urakoze cyane, ndabasuhuje mu izina rya Yesu. Bakurikiranye Braka TV, bamuhereye Imana ibahe umugisha. Nk'uko wari ubivuze, amazina yanjye nitwa Kayihura Bernard. Ndi umupastori mu itorero ryitwa Betelehemu, nkaba nkunda Imana n'abantu. Ikindi ndi umusore uri hafi gusezera. Yego, ni nziza, uransize. Buriya buri wese agira igihe cye, buriya mbere y'igihe si igihe na nyuma y'igihe si igihe. Ibintu byose bigira igihe cyabyo, cyane cyane ko gushaka buriya ntago ari competition, ahubwo ni decision, ni icyemezo umuntu afata udafatirwa n'abandi. Hari ukuntu njya mbona abantu, usanga bihaye ngo batarashaka, akibaza se ubundi igihe hari n'ibintu tutagomba guha agaciro. Ubundi umuntu akumenyera ate ko ukeneye gushaka? Ubundi umuntu ukeneye gushaka niwe byiyumvamo, akumva muri we igihe cyageze akaba yabikora. Rero gushaka ntabwo ari pressure. Dufite ingo nyinshi zagiye zubakira kuri pressure, nyuma ziza guhura n'ibibazo, ariko gushaka ni icyemezo cy'umuntu. Uri gushyigikira iyo minsi ishize itambutse yose ubereye aho, akaba ari kudefanda. Oya, jye nanayikomeza kuko nta kintu bintwaye. Kuko gushaka ntago bigira imyaka, gushaka ahubwo biterwa n'igihe cya nyirubwite, igihe wumva ubyiyumvamo. Nibwo ushobora gufata icyemezo, kandi nabwo ufite uwo mugifatana ubona muhuje, ubona ko mugiye kujya mu murongo umwe. Abantu bavuga ngo ugomba gushaka ngo madamu wenda ngo amarari ngagire utashire biki n'ibiki, ariko nasanze umuntu ugirira ari ntago rimarwa n'umudamu, nubwo yaza n'umudamu. Ntabwo gushaka umugore ari ikimenyetso cyangwa se ari ikimenyetso simusiga ko umuntu aretse ubusambanyi. Oya, urakoze cyane, urumva nawe wakoze research. Birashoboka ko nawe rero umazemo iminsi. Aya mabanga nayo aba bimazemo iminsi. Gusa bijya binabaho, ushobora kunarigira uri umugabo. Hari n'abagabo batanyurwa n'ingo zabo, hari n'abasore nabo baba muri ubwo buzima. Ariko umunyarwanda yavuze ngo kami k'umuntu ni umutima we. Abantu bose ntibagira kimwe, ntabwo bameze kimwe, nta nubwo bagira discipline imwe. Buri wese aba afite ukuntu atwara ibintu bye, atwara projet ze. Hari n'abadashaka bafite impamvu zifatika. Hari n'igihe umuntu aba yifitiye uburwayi, akavuga ati aho kujya gushaka umuntu ntazashobora, tuzibanira nka mushiki na musaza, ndarwana nikireka mbyihore. Ugasanga rero abantu bagushyize kuri pressure, kandi wowe ufitiye ikibazo cyawe. Hakaba n'umuntu uvuga uti ubushobozi mfite n'ubwanjye gusa, nta wundi bwa wazamo ngo bivemo, reka mbe ndetse mbanze ngire ibyo nubaka. Uwo muntu nawe bikaba biri mu mutima we. Ugasanga rero umuntu wo hanze umureberera aho ngaho, kubera batazi amakuru arivugira ibyo ashaka. Ariko kira n'icyemezo cy'umuntu ku giti cye, kitagomba kujya kugusunika kugupushinga ukuntu, n'ikintu ubwawe wifatiraho icyemezo. Sina umuntu afata icyemezo ku cye giti hatabayeho pushinga y'abantu kabisa. Kuko buriya hari igihe abantu barakoshye. Hari n'abantu baba bakwagiserera bakubwira ati genda uzabone. Ariko hakaba n'abantu bakugira iyo nama, cyangwa se buriya ahanini icyemezo cyo gushaka buriya iyo utakigiriwe n'abantu b'inshuti zawe,
n'abantu ba famiye ukakigirwa n'abantu bo hanze bira nago biba ari sawa ari igihe baba bashaka no kugushora ariko nka famiye kuzi ashaka kwicaza akakubwira ati utashaka mwana wacu gutya amaboko arahari turagushyigikira gutya na gutya bakanagushyigikira ariko abantu bo hanze barakubwira ngo tukuri inyuma wowe ukagenda ugategereza ab'inyuma kabura nta n'icyo bagufashije niyo mpamvu gushaka bigomba kuba ubwawe wicaye ukabitekerezaho ndetse n'uwo mugiye kubikora ukabona akageze ku gihe cyo kujya mu byumve kimwe kugira ngo mube mwakubaka urugo mwubake umuryango ejo utazarangwa n'intonganya cyangwa se n'ibibazo bitandukanye uvuga ngo baranshutse ahubwo ukabikora ku bwawe ku giti cyawe umva igihe cyawe cyageze kandi igihe si imyaka igihe cyo gushaka si imyaka igihe cyo gushaka ni ubushobozi kumva ufite ubushobozi si mu buryo bw'ibitekerezo kumva ufite ubushobozi mu buryo bw'amaboko mu buryo bw'ibifatika aho ngaho nibwo igihe cyawe kiba cyageze sore twese tuganira pe afite ubushobozi mu buryo bw'ibifatika namwe ati ese utegereje iki namwe ati imico mbana nayo mbanye nayo mbana n'umugore ntago nabana nawe mu gihe kirenze icyumweru ndi kugira ngo mbanze nyisoze nimara gusoza imico mbana nayo nzafata icyemezo cyo kujya nagira uwo mbana nawe kuko mbanye nawe mbana n'ibyo mbana nabyo ntago byakunda urumva uwariyizi azi intege nkeze avuga ati reka mbanze ngira ibyo nsezera nimara kubisezera nzafate icyemezo uwo ngo buri ikintu abantu bagira ni ukutimenya ubundi no gushaka kubanza kwimenya ukamenya intege nke zawe ukamenya ukuri ukamenya noneho uba ushaka wagufasha nk'ubu ngubu hari umuntu wakubwira nk'ubu Imana ikubwiye ngo ngiye kukuremera umufasha umeze nkawe ufite imyumvire nk'iyawe imitekerereze nk'iyawe imikorere nk'iyawe ushobora kwibwira uti Imana ati hoya nk'ubu wakubwira ngo wishake utekereza ubunebwe bwawe ugatekereza intege nke zawe ugatekereza uti hoya wapi noneho rero ugahita wibaza ugashaka ko ubona utandukanye na kwa kundi nawe naho ugiye gushaka uwo muteye kimwe byakwangirika kuko nawe ntiwakwishaka kandi ikindi ntabwo ushobora kubona umuntu uteye nk'uko ubishaka kuko nawe ntuteye nk'uko ubishaka ushobora kubona umuntu hari ibyo yujuje hari ibyo atujuje rero icyo mukora ni ukuganira mukagenda mwungikanya mufatikanya kugira ngo mwubake umuryango kandi umuryango ni ukwihangana no kwihanganirana ntabwo ushobora kubona umuntu wujuje ibintu byose nk'uko ubishaka cyangwa nawe ngo ube ubyujuje nk'uko ubishaka ahubwo ni ugufatanya mukareba uburyo ibituzuye mu byuzuza ukabana neza rwubakwa no guhagarara mu ntege nke za mugenzi wawe zo mufatanyije urugo ibyo bintu gusa iyi si nayo ni experience abantu baba barabaye mu miryango itandukanye ubuhora n'inshuti zitandukanye rero hari experience ugenda ugira kandi buriya ugiye kubaka ko kubishaka buriya hari igihe pressure y'abantu ikubaho ikarangira abantu bakumirwa bati mumureke noneho rero kiriya gihe cyageze ujya mu bintu bigiyemo kandi uri macuba ushobora kuzuza inshingano z'umuryango z'urugo kuko nanone kuba umugabo si ukwambara ipantaro cyangwa kuba umugore si ukwambara baze ahubwo ni mu bitekerezo kumenya uburyo wubaka umuryango wawe ukaba icyitegererezo cy'indi miryango umuryango uzira intonganya uwo niwo muryango n'itorero ryifuza cyangwa na Kristo yifuza ndetse n'igihugu ubona ko dufite ikibazo mu miryango hano iwacu usanga bamwe bahohoterana bicana usanga umugore yatemye umugabo yatemye umugore ugasanga abana bahuye n'ibibazo dufite n'imiryango y'abana bibana ababyeyi babo bari za mageragere kandi watemye umugore wiwe umugabo agiye gufungwa abana bagiye gusigara ari bonyine umugore arapfuye umwana akurana ibikomere
uwo mwana akurana ibikomere ni wa mwana usanga yarabayemo ikindi kintu akizasaba kugororwa n'igihugu kandi umuryango wakabaye urera abana rero ugasanga nizangaruka zo mu mishakire uburyo utegura imishakire utegura urushako uburyo abantu bahuye hari ijya abantu bahurira hariya hariya mu kabari basangiye icupa bose ryamara kubageramwo bakahita babyumva kimwe ati twitahire undi ati se wamerekeje nkabanza nkajya kuzana imyenda mu rugo akamuherekeza akayizana bakahita bibana ugasanga n'imiryango ibanye famiye zindi ntizibizi ugasanga utunze umugore ise ntazahaba nyina ntazahaba bene wabo ntibazahaba none ejo bakazumva ngo abantu bicanye bakaza baje kukiriyo cyangwa gushyingura ugasanga rero imitegurire y'umuryango nayo hari igizana ibibazo uburyo wayitangije mwateguye bitewe na pressure y'abantu niyo mpamvu pressure y'abantu idakwiriye kugukoresha ibyo wumva utagakoze muri icyo gihe ahubwo wagakoze ibintu mu gihe cyawe witeguye kandi kwitegura si wowe wenyine nuko itegura utegura nuwo muzubaka nuwo muryango usanga abantu barahuye uyu munsi ejo bateguye urugo ejo barahuye bati tubane ugasanga nta nuguzi wawe ugasanga umuntu murabanye utaramenya ni wawe wabo batarakumenya ugasanga rero bimwe bikagenda biteza ibibazo mu muryango nyarwanda ariko iyo uri kureba ibiba bituma nawe ubyigiraho ukabavuga ngo reka ntegure ibintu byanjye neza nitonze nakinyukanze kubera njyewe impamvu turi buganire cyane benimbitse hari igihe ngira ikintu cyangwa se numva nabwira nk'ikintu umuntu wubatse nkavuga nti bitewe na status yanjye ntabwo ari bucyumve hari umugabo wigeze kugirana ikibazo n'umudamu aza kunshaka none ndavuga nti no muntu se naza kugira ndavanireka nshaka umuntu tuza kugana ndi kumwe na suko ibyo wabwira umuntu wabibura ariko nyine ubureba ikiciro urimo cyase no kwisuzugura ariko buriya umugabo avuga iby'umugabo umusore akavuga iby'umusore umugore akavuga iby'umugore umukobwa akavuga iby'ubukobwa niba hari igihe nyine utanga ubuhamya cyangwa se ugira umuntu inama ntiyumvikane bitewe n'uko uri umugabo reka mbishingireho rero kuba umupasiteri uri umusore hari ntari ngisha utinya gutanga oya nta nyigisho ntinya gutanga kuko iyo twinjiye mu muhamagaro umuhamagaro w'Imana cyangwa se guhamagarwa n'Imana ndetse no gukorana nayo no gukoreshwa nayo ntago bigendera kucyuricyo Imana igiye guhamagara ntago ireba ubushobozi bwawe cyangwa ngirebe aho ukomoka n'icyo uri cyo n'ingano yawe Imana ubwayo ni kwibengukira ikaguhamagara ikagukoresha rero iyo imaze kuguhamagara icya mbere gukorera ni ukugutinyura icya kabiri ikaguha ibyo haba iguhamagariye kuko jye natangiye umuhamagaro wo gukorera Imana ndi muto mfite imyaka 13 nibwo nahamagawe genda nkura nkorera Imana Imana ingirira neza Imana igihagararo Imana igihagararo gishobora gutuma buri wese atashobora kugusuzugura yenda avuge ngo uyu muntu nitwaganira gutya na gutya noneho rero ngarutse ku cyumba jije duhura n'abantu benshi batandukanye baba mu gihugu haba hanze y'igihugu cyangwa mu bihugu tugendamo bashobora kudukenera mu kudukenera rero dukenerwa n'abantu baba bubatse baba n'abatubatse badukenera batwizeye yuko hari icyo badushakamo buri muntu iyo agiye kukugisha inama niyo mpamvu ukwiriye kubiha agaciro kandi ukabyubaha kandi nawe ubwawe ugatinyuka kuko we hari icyo aba yakubonyemo gishobora kumufasha gishobora kumugira inama noneho rero tugahura n'abantu benshi batandukanye hakabaho abanyenera mu nama z'ubuzima z'imibanire abanyenera mu nama z'imikorere ndetse n'abanyamadini bagenzi bacu bagiye gutangira amatorero tukaba twaganira umuntu akababwira uko yatangiye ahavuye n'ahageze tukungikanya muri ubwo buryo rero kuri iyi si nta kintu kiriho kitahozeho icya kabiri nta n'ikintu
kibaho kitazwi kitazwi gusa hari ibyo twirinda kujyamwo ariko tukaba dushobora kuganira ikishobora gutuma byagenda neza urumva nk'abantu niba bagiranye ikibazo ari abakristo kandi uri umupastoro ugomba kubumva kandi wamara kubumva ukabagira inama naho rero abantu kuba bashobora kuvuga ngo kanaka n'umusore ngo ibyo ni imyumvire y'abantu kandi ya kera iyo urebye muri bibiliya nta urusha gutanga inama Pawulo Pawulo ari mu bantu banditse inzandiko nyinshi kuko ari mu nzandiko 21 yanditse Pawulo yabaye umuhuguzi w'itorero ry'Imana amatorero atandukanye nibyo dusoma nibyo twigisha hanini n'impanuroze n'imuguroze uwo yari umusore yubatse ngo nyinshi zitandukanye yaratarashaka aba batimoteyo batangiye gukora imirimo y'Imana ari abasore bakiri batoya hari naho abantu bajyaga babibazaho Pawulo akabakomeza kamubwira ati mwana wanjye Timoteyo ntihagire uhinyura ubusore bwawe ahubwo ubikitegererezo mu ngeso zawe ubikitegererezo cy'abizera noneho ugasanga rero ni imyumvire ya kera yari iriho ryihezwa ryikandamizwa ry'abakiri bato kugira ngo batazamuka nabo ngo bakore imirimo yo gukorera Imana uzana bumva abantu bagifite iyo myumvire vuga ngo abasore ngo umusore w'umukozi w'Imana ngo umusore ukiri umupastoro ngo uwo ngo wavuga iki yavuga iki kandi ugasanga ayoboye n'itorero rirutirye ayoboye n'imiryango irutiye rero ugasanga ko ni ibintu bijyanye n'imyumvire ya kera ubu ngubu ushobora gusanga abagitifu b'abasore mu mirenge itandukanye yendo bamaze kugenda bikora huko bagabanuka hari nabakiriho hari nabakiriho bitewe na experience ye n'ubumenyi bwe rero igihugu nacyo kigenda kizamura buri nzego zose haba mu rubyiruko haba hehe uhagarariye urubyiruko muri ministeri runaka gutyo rero mu itorero ntagariho habikandamizwa cyangwa isigazwa inyuma uziko hari namatorero amwe utaba pastor uri umugore utaba pastor uri umugore cyangwa se ngo uhabwe inshingano zingahe uri umugore ibyo byaterwaga na ya myumvire kandi noneho ugasanga abagore nabo barashoboye no mu bantu babanje kumenya makuru ya Yesu y'umuzuko wa Yesu n'abagore nibo bantu babanje kujyana inkuru nziza noneho ugasanga ko ni ya myumvire yikandamiza twagiye ducamo rikaza noneho no mu buryo bw'idini ariko ibyo ntitubyubakiraho twebwe dukora inshingano dushinzwe kandi tukazikora neza gusa ushobora kuba ufite uwo mugore ushobora kuba ufite uwo mugore wubatse umuryango nabyo ni byiza ariko nta kintu gihambaye bikongerera gukora umurimo hari ahubwo bishobora no kukigabanya kubera iki ufite inshingano nyinshi kwita kuri uwo muryango ariko iyo ukiri umusore ukora inshingano zawe neza ntacyo witayeho nta kintu kigusubiza inyuma nta kintu kiguca intege habe namba bigatuma ubikora neza nubwo kugira umuryango ni byiza Pawulo yavuze ngo gushaka ni byiza ariko kudashaka nabyo birutaho se Pawulo yaravukoze ibyaha byinshi arega yari yabihaze reka rero nkubwiye uziko kwisi nta muntu n'umwe uraboneka ku isi wari wakora ibyaha biruta imbabazi z'Imana ntarabaho uwo muntu ntarabaho imbabazi z'Imana zitwikira byose kandi burari igihe abantu bavuga ngo kanaka ngo yakoze ibyaha byinshi nta byaha biruta ibyundi buri wese afite ibyaha bye yagiye akora n'imbabazi z'Imana n'ubuntu bw'Imana ariko gukorera Imana ukiri mutoya ukiri umusore ni ibya mbere ni byiza ubikuriramo iyo ubikuriyemo bituma hari byinshi wirinda hari ibishuko wirinda nk'ubu hari ibintu byinshi ntagiye mbamo kubera iki kurira mu gakiza ukuri umukozi w'Imana bituma unanirinda ukarinda ubuhamya bwawe ari byo Pawulo yabwiye Timoteyo ngo ubikitegererezo cy'abizera mu ngeso zawe mu mvugo zawe mu nyigisho zawe bigatuma rero ushobora gukorera Imana wirinda kandi igihe kikazagera ukanubaka urwo rugo kubako.
uwo muryango. Agana no mundi kuri topic mu kandi kanya. Impamvu nyine tuba tubiganiraho urabona hari ukuntu nkuko twavuze ngingeso ntago ikurwaho n'icyo wabaye cyo ariko hari ingeso ushobora cyangwa se hari umuntu ushobora kukwigarura bitewe n'uko yamenye uwuriwe niba uri umusore akavuga utwenda aranyorahera ndabizi kugira n'impano yo gusenga ntushobora kuba wasengera nk'umudamu bikarangira yifuje ko hashobora kuba ikindi kirenze nyuma y'amasengesho donc wenda ukaba wabyinye gushumbura cyangwa ukaba wabyihunze ariko byabayeho ibyo rero ntabwo bibaho ku muntu usenga gusa n'abadasenga bahura nabyo kugira ku muntu usenga usenga ariko biterwa na kamera afite biterwa n'ingeso n'ingeso ze na discipline afite mu byo akora n'uwo murimo akora kuko hari n'umu pastor usenga wahura n'icyo kigeragezo kikamugusha kandi yubatse urugo cyangwa ari n'umukozi imana wubatse urugo rero iyo satani yateye ntatera ku musore gusa cyangwa se atera kuwashaka afiteho misiyo ariko hariho ubwirinzi buriya icyaha kukinesha ni ukwirinda n'uguhunga uyu mama yifuje kumusengera akakugaragaza wenda ko yifuza ko mwaryamana n'umukobwa urakata ku buryo uvuga uti ubutaha ntago nzongera gufata telefone ye mu buryo tuvuga kunesha icyaha si ukugisengera kunesha icyaha no kwiruka no kugihunga niyo mpamvu bivuga ngo urwanyirare rya gisore noneho iyo n'abakozi b'Imana batandukanye ubundi hari amahame yo gusengera umuntu amahame yo gusengera umuntu ntago arayo kujya kumwitsimbana ngo mwitsimbe ngo mugiye ahantu amahame yo guse kumugaragaro niba usuye umuntu mu rugo rwe akakubwira ngo jya kunsengera mu cyumba ugurumva mu cyumba nubundi habera byinshi ibiberamwo amasengesho ni make haba hari ibindi urumva hari abari bindagamije urasa kumusengera mu cyumba turi kugenda kuko ari giye abakristo bumva nyine ko ari ibintu bitabaho cyangwa se umuntu yabimubwira nka gutya ku magambo kumva yuko ari ibintu biri amakabya nkuru kumva ko ari ibintu bitabaho ibyo bintu bibaho hari nka muntu gutumira mu rugo rwe akakubwira ati ndashaka kujya kunsengera gusengera hehe mu cyumba icya mbere ugomba kumubaza umubaza ese ni icyumba cy'amasengesho ni icyumba cyo kuraramo hari n'igihe akubwira ati ni icy'amasengesho ugasanga harimo igitanda urumva rero icyo ugomba gukora ni iki wowe ubwawe ni uguhamya tigisinjya sengera umuntu mu cyumba icyumba nicyo kuraramwo nicyo kuryamamo si cyo gusengeramo abantu tugende ngusengera muri sare kuko je byambayeho nagiye muri Zimbabwe abantu biti harari hari itorero rimwe nari nagiyemo nyuma yo kubwiriza gukora ibiterane soje umuntu yifuza yuko njya gusengera umuryango we kirango ni n'umuntu ufite umuryango umugore n'umugabo n'abana nsanga niwe uhari wenyine n'umukozi abana bagiye ku ishuri ati rero mfite icyumba nsengeramo ndashaka ko mfite agatapi nashyize imbere mu cyumba cyanjye nshaka ko njya gasengeraho nshaka ko uhasengera kisanga ni mu cyumba cye ndavuga ntago njya nsengera umuntu mu cyumba cyumba nicyo kuryama amasi cyo gusengeramo tugende muri salon gusengera ntiyabyumva neza ariko kubera kuntinya no kutamenyera turagenda turasenga ndagije ndataha rero iyo ni imitego igibaho kuko iyo ukorera Imana uba ufite ibikurwanya biruta n'utayikore satani ntagarwanya be ahurwa bwa ntagarwanya bafite arwanya badafite rero iyo umukozi w'Imana satani ntabo basha bagufiteho niyo mpamva kurwanya gahora n'intambara nyinshi bigeragezo ibyago amakuba kugira ngo arebe kagamburuza kwizera kwawe ariko iyo uzi icyo wavuganye n'Imana ukaba ufite na ya discipline buriya hari n'abantu usanga ni umukozi w'Imana ariko arahanura arabwiriza akora imirimo itandukanye ariko wagera ku rwego rw'uburere ugasanga ntabwo wagera ku rwego rw'ikinyabupfura ugasanga ntarwo rero agakiza ntago gahindura ikinyabupfura cy'umuntu cyangwa uburere bw'umuntu agakiza uragahabwa ariko hakabaho n'uburere n'umuco
n'uburyo umuntu yarezwe n'uburyo umuntu yatojwe niyo mpamvu uzasanga hari abantu benshi baba barakijijwe ugasanga arakijijwe akishijwe ari umusambanyi ariko kakantu kagakomeza kurehareka kagakomeza kurehareka ni rewe wa muntu ushobora guhura n'intambara gatonya ugasanga yataye agakiza yikuyemo wa mwambaro w'agakiza ufite abakozi b'Imana benshi usanga bagamburuye mu kwizera Satani yarashe yamara kubarasa ntashake n'uwo yegera amubwire ikigeragezo yahuye nacyo buri urwaye ukabwira umuntu uburwayi ufite akugira inama ukaba wanakira rero hari abantu bihereranye imyambi barashwe na Satani banga kugira uwo bayibwira bagendana bavirirana baburubomora rero bigaterwa n'icyo n'icyo kintu cyo kwihagararaho mu bakozi b'Imana ugatinda guhamya ndetse hakabaho n'imikurire yawe n'uburere bwawe n'uburere bwawe ushobora ya ushobora kuba uvuguta aya mahirwe ndayagize uyu muntu reka twiryamanire reka tugere gute ugasanga nabyo bijya bibaho ariko kurwange ruhangende gusengera umuntu amahame yo gusengera umuntu ugenda yubahiriza usengera umuntu kumugaragara usengera umuntu kumugaragaro cyangwa se mu rusengero cyane cyane nk'iwacu tuba dufite amabiro tugira umunsi wo kubonana n'abantu umuntu ugushaka akaza ukamusengera hari n'ibintu usanga abakozi Imana birirwa mu ngo z'abantu ntago ari ibintu byiza ubundi kwirirwa mu rugo rw'umuntu urugo rw'umuntu n'umwihariko w'urugo rwe si ngombwa kurwirirwa niba gushaka kwa gusengera ntazi usange kuri biro yawe umusengere numara kumusengera birangire nshobora je kumara imyaka itatu ntaragera no mu rugo rw'umuntu sinjya nkunda kujya mu ngo z'abantu nunshaka aza ku rusengero ngira na office mu mugi hari abantu banjye tujya tubonaniramo cyangwa nkoreramo n'ibiganiro byanjye rero baraza tukabonana tugasenga ari ku bintu byo kwihengekana abantu nibyo bintu ubona bigenda biteza ikibazo cyane cyane dufite n'abantu dusengera tuzi ngo barakijijwe badakijijwe ujya ku musengero ukabona asohotse yambaye ukuri kibazo se aya masengesho araza kurangirira he ni hahandi uvangirwa rero utangira gusengera umuntu ukorakora ahantu hose ugatangira kuvuga ngo mwami Yesu ngo mwami Yusu wajya kuvuga ngo mana ngo mwana ugatangira gucurika ibintu bicurukura bitewe n'iki n'uburyo watewe ya ni muri ubwo buryo urakoze cyane dukurikiye rwose barihangana nabyo byari ngombwa reka tujye kuri topic nashatse ko tuganira reka tuganire urubyiruko mu rw'abakristo rubayeho rute rukenewe rute uko rukenewe niko ruboneka ubu ngubu cyangwa rukuboneka uko isi rukeneye kurusha uko turukeneye mu gikristo cyangwa se ko rwakagaragaye mu bya gikristo hari ibintu nagiye ndeba nkabona amwe mu mahame cyangwa se doctrine z'itorero biri kugongwa na vizio turimo ugasanga wenda umwana ashaka kwiyambarira iherena ndashaka gushyiraho amamesh ndashaka kwambara bigeza bitewe n'aya mahame abanyamadini babwiye abantu aho kubabwira ati twebwe wenda iyo uje hano kugira ngo tugendane n'ibi bitwarikaho wenda bakababwira bakabereka ko ari nk'icyaha ugasanga vizio tugezemo iri kugenda ifata bya bintu nyine igashaka ku donc gashaka kubuza abana b'urubyiruko gusengera hahandi ugasanga hari insengero z'urubyiruko haraho bakuriye ariko aho bigeze hari insengero twita iz'urubyiruko bitewe n'uko zidakumira bya bindi zitagira gutebe ibintu nk'ibyo urubyiruko mu bya gikristo urabona rukitabira cyangwa ubona hari aho amadini avuga ko batitabira kandi bitabira ahubwo bibyicwa n'aya mame amadini yagiye ashyiraho ya urakoze kumbaza icyo kibazo ni ikibazo cyiza urubyiruko mu itorero ubona yuko imbaraga zimaze kugabanuka mu bizera b'urubyiruko nk'uko ubivuze isiri gukurura abantu cyane isiri gukurura abantu iri kwibagiza abantu intego z'urugendo hari abo twatangiranye basubiye inyuma hari n'abandi ubona bari gushyiramo imbaraga ariko ugasanga ko bitewe n'isaha igeze kwibutsa ko tutari mu ijoro
turi ku isi. Isi hari uburyo iri kwiruka kandi natwe tugomba kugendana nayo. Kera wasangaga abanyamadini cyangwa abasenga muri rusange ari abantu bavuga ngo tuzajya mu ijuru gusa. Ibya hano mu isi turabizi nitwe turabirambiwe kandi ejo ugakenera minerivare y'abantu, ejo ugakenera umwambaro. Noneho rero ugasanga abantu twari dufite ikibazo cyo kutamenya uburyo bwo guhuza imikorere y'isi n'imikorere y'ubwami bw'Imana. Ugasanga twubatse ku mikorere y'ubwami bw'Imana ariko isi turahibagiwe kandi ariho dutuye ariho turyama. Hakabaho n'inyigisho twigishaga usanga zibwira abantu ko icyabo bagomba kureba ari ukujya mu ijuru gusa, ariko nyuma yo gutaha ugasanga ibibazo bibaye ibibazo. Rero izo nyigisho zigenda zihinduka, bivuga ngo ibya kera mu byihorere, ibyashize mwo kubyitaho. Urubyiruko cyangwa se mbanze mvuge kuri aka gakiza, urubyiruko rwakira ubundi agakiza nago kagaragarira mu byo wariye cyangwa mu byo wanyweye cyangwa mu byo wambaye. Agakiza kagaragarira mu ngeso zawe, ingeso za Gikristo. Yewe kuba urubyiruko ashobora ingeso yawe ushobora kuyambara, ingeso yawe ushobora kuyirya, ingeso yawe ushobora kuyinywa. Uko nshaka kukubwira, agakiza kagaragarira mu ngeso. Ni ukuvuga ngo ikijijwe iyo ukijijwe ufite ako gakiza ugira ingeso nziza. Hari ibyo wirinda, ushobora kwirinda ibyaha, wirinda ibiteye isoni, wirinda iki n'iki. Urumva? Noneho rero kuko kuvuga ngo hari igihe abantu barebera umuntu ngo ukaba tuvuga urugero akaba afite direde, ashobora kugira direde akijijwe, ashobora gushyiraho iherena akijijwe. Hari imyumvire twakuriyemo ivuga ngo wambare ibintu bigere ku birenge, ariko ibyo bintu bigere ku birenge ugiye gusambana ubikuramwo. Ushobora kwambara ibintu bigufi ugakizwa, ushobora kuba ufite direde ugakizwa, ushobora kugira iherena ugakizwa. Ibyo rero agakiza ntago tukarebera mu misatsi twebwe, nta nubwo tukarebera mu byo umuntu yambaye, ahubwo agakiza tukarebera ku biva muri we. Ibyo akora nibyo bishobora kugaragaza ngo uyu muntu arakijijwe cyangwa ntakijijwe. Imbuto ze, buriya Satani hari ikintu adashobora gupirata. Yapirata ibindi, yapirata ibitangaza, yapirata kuvuga indimi, yapirata ibintu bitandukanye, ariko ntashobora gupirata imbuto. Kwera imbuto zikwiriye abihari. Imbuto z'umuntu nizo zigaragaza agakiza. Ushobora jyewe kuba mfite iyo misatsi, ndi umukobwa nisukishije, urumva, hakaba wa wundi wogoshe akandusha ibyaha, agakora agatinyuka nibyo gye natinyuka. Rero agakiza nako umuntu ntagaraka ibintu biri inyuma. Noneho rero mu buryo bw'urubyiruko mu itorero, bitewe n'iki? Bitewe n'inyigisho. Hari inyigisho zimwe zikura urubyiruko mu itorero, ugasanga urubyiruko nibaje yambariye ikoboyi ngo nta mukozi w'Imana, nta muririmbyi, nta mukristu wakwambaye ikoboyi. Ati genda ushyireho itise ifite amarinda hasi, ifite 14, gutyo gutyo. Ugasanga ibyo bimwe, inyigisho zimwe na zimwe zagiye zikura abantu mu rubyiruko, urubyiruko mu itorero, bitewe n'imyigishirize. Ariko aho abantu bamaze nabo gusobanuka mu mutwe, kubona yuko amatorero menshi abakozi b'Imana bamaze kugenda basobanuka. Kera wabonaga mu nsengero ugasanga abantu ntibazi no kwambara twenda tumeshe, ugasanga abantu n'amasuku kwiborosa kugira gute ntago byoroshye. Ariko uyu munsi uragera mu nsengero ugasanga abantu barakeye, insengero zirasa neza, abazisenga barasa neza, abakozi b'Imana barasa neza. Noneho bigatuma rero na rwa rubyiruko rwagiye rujyanwa n'inyigisho zitari nziza bagasohoka, uyu munsi bamwe bari kugaruka. Ariko nk'uko hamwe harimo n'abandi bari kugenda. Ikindi rero aho igihe tugezemo gitandukanye n'icya kera, habaho guhinduka kw'inyigisho. Urumva, kera wasangaga abantu anakubwira ngo Imana yambujije gukora, ukibaza se Imana ibuza umuntu gukora gute? Urumva? Noneho ugasanga uyu munsi hari n'amasengesho amwe twagiye tugabanya, usanga hari amatorero yagendaga yiriza abantu mu nsengero kuva ku wa mbere kugera ku cyumweru, ugasanga abantu ntibabona uko bakora.
noneho ugasanga dufite urubyiruko rwakennye, abagabo barakennye, abagore barakennye kubera kwirirwa mu nsengero. Ibyo rero ni ibintu bikwiriye guhinduka. Insengero zimwe zagiye zinabihindura. Uyu munsi dukeneye iki? Dukeneye urubyiruko, abasore, abakobwa basenga ariko bakanakora, akubaha Imana akanakora. Kera babuzaga n'abantu gukora, ugasanga umuntu umuririmbyi yabona akazi muri hoteli bakamuhagarika, bati ni gute ukora muri hoteli? Ariko ugomba kujya gukora muri hoteli ukaza ukongera ukaririmba. Kujya gusasa muri hoteli ntago bivuze kujya kuharyama. Kujya gukora mu kabari ugafunga ugaseriva abantu ntago bivuze kwirirwa unywa inzoga. Rero iyo yari imyumvire ya kera, niyo mpamvu twagiraga urubyiruko rukennye, ikindi no mu mutwe rudakomeye. Ariko uyu munsi abasenga, urubyiruko rwo mu itorero ruragerageza kigeza kubigisha gusenga ariko no kwigisha gukora. Nge ntago nkunda n'umupastor utigisha abantu gukora. Igisha Yesu, wigishe n'abantu gukora, kuva mu bukene guhindurirwa ubuzima. Kuko buriya kuba uri umukene bishobora gutuma utagira aho ugera. Uhora wifuza, uhora mu matiku, uhora mu ntambara, uhora mu biki. Ariko iyo ufite utuntu ukora, ukagenda ugakora, ukaza ugasenga, bigenda neza. Rero abantu bakwiriye guhuza ibintu bibiri, guhuza iterambere n'agakiza. Ukiga uburyo ugomba guhuza iterambere n'agakiza, kuko kugira agakiza katagira iterambere ni nko kugira, ni nk'inyoni. Inyoni buri igira amababa abiri, igurukisha amababa abiri. Iyo ufite iterambere utagira agakiza uba umeze nk'inyoni ifite ibaba rimwe. Wagira agakiza utagira iterambere nabwo ni nk'inyoni ifite ibaba rimwe. Rero tugomba kugurukisha amababa yose, ibaba ry'agakiza n'ibaba ry'iterambere. Ugasanga rero mu buryo bw'ibyo bwo kubaka ibyo bintu bizava mu myigishirize, mu myumvire. Buriya hari umukozi w'Imana nkunda, buriya Yongwe buriya ndamukunda. Ni umuntu ugira confidence, ni umuntu wigisha abantu ariko akabigisha no gukora, kanababwira aho Imana yamukuye n'aho imugejeje. Ugasanga rero hari imyumvire igenda ihinduka mu itorero, nubwo urubyiruko isi igenda irukurura cyane, ariko abo dufite tugerageza kubigisha neza, ndetse n'abari hanze tukagerageza kubazana mu itorero kugira ngo nabo ubwabo nibabona n'ababandi babone ko hari impinduka. None se niba umusore cyangwa inkumi birirwa hariya, birirwa babyina hirya na hariya, ejo akakubona uri umusore ugiye gusenga ufite imodoka yawe ufite ubuzima bwawe, avuga ati ariko se ibi bintu ko bidasuzuguza? Erega agakiza ni gasuzuguza. Agakiza ni gasuzuguza, usibye abagafashe nabi. Kumva ko agakiza ari ak'abakene? Oya, agakiza si ak'abakene, ahubwo agakiza ni ak'abantu bose bakakiriye, bagashaka kandi bafite inzara n'inyota byo guhindura ubuzima bwabo. Rero muri rusange urubyiruko rumwe isi irarukurura, ariko dufite n'abandi bagikomeje kurinda kwera kw'Imana bakiri mu gakiza. Rero ni wo mukoro dufite kugira ngo n'abakiri hanze n'abasubiye inyuma tubagezeho inkuru nziza y'agakiza. Gahunda zimeze uvuze mu iterambere uko byagenda kose n'urubyiruko rw'abakristu ntabwo rugomba gusigara inyuma. Ni iterambere ntabwo rugomba gusigara inyuma mu myumvire ndetse n'ibindi, no kubaka igihugu ugomba no kujyana na viziyo igihugu gifite, bya byose bikagendana nabyo. Ubona ikigusha gikunda gukomerera cyane urubyiruko, by'umwihariko wenda katwibandaho usengera wowe, ikigusha gikunda kubikiye mu rubyiruko kugira ngo batakaze ka gakiza tubareberamo? Ya ikigusha mu rubyiruko, ubundi ibigusha byateye isi ni bibiri, ni ubusinzi n'ubusambanyi. Ibyo ni byo bigusha isi yikoreye, isi iri guhangana nabyo. Kuko Satani muri iki gihe yabibye ikintu bita ubusambanyi. Usanga abantu bageze ku rwego basambana no ku mavidiyo. Ugasanga umuntu ari hanze mu kindi gihugu, undi ari mu kindi, bagasambana ku mavidiyo. Ejo bundi nabonye n'umubishopu bita Brigitte ari kubwira abantu ngo bashyire ngo
televiziyo mu byumba byabo bajya bashyira bapreyinga amaporno gutyo ugasanga rero ni umwuka w'ubusambanyi uri gukwirakwira mu bantu ndetse no mu isi noneho n'abakozi b'Imana aho kuwurwanya ugasanga batangiye kuwushyigikira no kuwukangurira abandi bari abantu bakina porno ntago ibintu bakora ni ibintu bashobora kuba hari n'ibindi baba banyweye bibakoresha ibyo ngibyo cyangwa nabo bari kwamamaza ibikorwa bya Satani bari n'abafatanya bikorwa ba Satani bari mu kazi kabo bari kwamamaza ibyo bikorwa rero kuba uri umukozi w'Imana ukabikangurira abantu aho kubirwanya ni ikibazo kuko mu bintu duhanganye nabyo isi ihanganye nabyo Satani yabibye biri kukusha abantu haba ku bakozi b'Imana haba ku rubyiruko haba ku bagabo ku bagore kububatse n'abatubatse nibyo bintu ni ubusambanye ni ubusinzi ibyo ati mu abantu bubatse urugo mu gihe mu mabanga bashakanye byanze cyangwa se ari kitari kugenda neza yavuze abubatse aba bana mufite internet mwagenda mugashyira screen hariya mukare ariko aba bana nuko ndashumvise ikiganiro ya mentioningaga aba bana abandi nabati ashobora kubyigisha kuri ariko ntago yakabivugiye public kuko public yumvwa n'abana n'abatabana n'abasore n'abakobwa n'ibiki nonese ko kurubyiruko rwabyumvise uwe message yatanze yayishyize public abantu bose barayumva buri wese rero agenda ayivuga bitewe nuko yayumvise kandi kindi nabo bana ntago bajya gushiturwa nare ya mashusho ahubwo aba bana ushiturwa n'urukundo ufitiye umuntu wawe kuko niba utakimwiyumvamo utakimukunda amashusho siyo azagushitura ahubwo azaguteza ibindi bibazo bitandukanye rero ugasanga ko n'umwuka Satani ari kubiba mu isi ndetse uri kugera mu bizera uri kugera mu bakozi b'Imana baba bato babo wambajije ngo bikusha urubyiruko usibye n'urubyiruko n'abatari urubyiruko n'abandi bakuru uyu mwuka uteye ubwoba ubusambanyi uteye ubwoba muri ibi bihe iyi minsi tugezemo ni bimwe mu bintu ni zimwe mu ntwaro Satani ari gukoresha kugira ngo urubyiruko rugende ruyembayemba turuburi ndetse n'abandi nibyo bintu mbona bikomeje gukurura urubyiruko cyane cyane n'abandi bose rubakura mu murimo w'Imana rubajyana hanze ejo ukabona umuntu yari umuririmbyi ejo musanze yari yasinze iyo abantu bamaze kumubona yasinze agira ipfunwe ryo gusubira hahandi ugasanga waragiye ugasanga umukozi w'Imana yabwirizaga yahanuraga ariko ubonye adandabirana hari mu muhanda nicupa ugasanga rero bamwe byatumye abakozi b'Imana bamwe na bamwe bacika mu nsengero baragenda bihindira kuri YouTube baza ku macano urumva ugasanga umuntu ni profete ni pasitoro ntagira hana sengera amaro kwezi ntarateranira ameza ane agashira ntarateranira kandi akitwa pasitoro akitwa profete akitwa ugasanga ni imbaraga z'ibyo zibyabakuruye batinya noneho gusubira mu nzu y'Imana ahubwo bihindira kuri za YouTube niyo mpamvu buriya n'abantu bakurikirana ama YouTube badukurikirana twabakozi b'Imana tukwiriye kujya tugira ubwenge ugashungura ukamenya ese uwo muntu wishyizemo ugiye kugufasha se aragufasha mu by'agakiza nk'uko ari byo washakaga cyangwa aragufasha mu bindi rero ugasanga ko hano habaye indiri yabakozi b'Imana baguye kambivuge gutyo YouTube yabaye indiri y'abakozi b'Imana baguye baciwe mu nsengero batagiraho babarizwa binzererezi ni usanga birirwa kuri YouTube utamubaza ngo usengera utamubaza ngo umushumba wawe ninde utamubaza ngo uteranira ahubwo avuga ngo ndi prophète ndi bishop kibase uyu muntu koko Tuko ariko nyine nakundi ibyo biri bigomba kubaho umuntu agahangana nabyo ya bavuga ngo nawe urebye ubona hari imyitwarire noneho urubyiruko ruri kugira itari myiza ari gukomora ku bashumba babo ubundi umukozi w'Imana cyangwa se usibye n'umukozi w'Imana umuyobozi wese agomba kuba icyitegererezo cy'abayobora
yaba mu pastoro yaba meya yaba gavana yaba minister buri muyobozi wese agomba kuba ikitegerezo cy'abayobora cyiza kuko iyo uyobora abantu ugasanga wowe ubwawe ibyo ubabwira si byo ukora kandi bibiri avuga ngo azabona ishyano abikoreza abantu imitwaro ubwabo badashoboye Nawe Yesu yageze avuga ati mwandyajya mweza abafarisayo mwigisha ibintu mwe mudakora ugasanga umuntu arigisha ububi bw'ubusambanyi kandi warasambana ugasanga umuntu arigisha uburyo ububi bw'ubusinzi kandi wari umusinzi ugasanga umuntu arigisha izindi nyigisho nawe adakora izo rero zituma ba bandi yazigishaga iyo amaze kubyigisha bamubona yabikoze birabagusha ya bibiri yavuga ngo nzahagarara ku bitugu by'abapfapfa imana ishobora gukoresha umupfapfa none se ibyo ibyo bizi bake bizi mwebwe mugeze ku rwego rw'imikurire yinde ariko hari abantu bakira abana mu gakiza imikorere y'umuntu gusavinga ijambo ry'imana nawe bihuriye n'agakiza k'umuntu rero ko umuntu yambwiriza ngakiza nkumva rwose ngiye mu mwuka akambwiriza nkumva negeranye n'imana ntago nahita mvuga ko nawe yegeranye n'imana ashobora kubikiraro kimpuza n'imana ariko atari kumwe nayo rero ibyo bitandukanye no gukorera imana kuko kumukozi imana utegetswe kuba icyitegererezo cyiza yenda mu bindi bitandukanye ibyo ngibyo ni ibintu twihaye turihumuriza bitewe n'intege nke z'abantu avuga ngo ni ibya kwigisha bya bindi ngo umve ibyo mvuga ntureba ibyo nkora ibyo ni intege nke z'abantu bafashe bakazesasira bakazorosa ariko umugabura w'iby'Imana umugabura w'ijambo ry'Imana agomba gusa naryo agomba kurinda kwera kw'Imana kugira ngo atagaragarwaho n'ikizenga rero iyo watakaje kwera kw'Imana nibwo twihangishije inyigisho zivuga ngo niba nkwigisha genda ubikoreje byarananiye kuki wigisha ibyo udakora se niba ibyo wigisha warananiwe kubikora banzurorere kubyigisha ubanze ugende wige kuko bivuga iki biravuga ngo mbere yo kujya gutokora ijisho rya mugenzi wawe ubanze urebe umugogo uri mu ryawe mbere yo kurondora umuntu ngo ni umusambanyi banze urebe wowe nta gusambanya mbere yo kurondora ngo abasinze ngo mupfukame hano banze urebe wowe nturi umusinzi banze uhapfukame numara kuhapfuka mu gakizwa hamagara n'abandi baze bakizwe ariko gufata abantu ukafata abantu ukabita abanyabyaha kandi nawe uri umunyabyaha buretse wikwita abana abanyabyaha uri umunyabyaha buretse banza nawe ukizwe ubone kwita abana abanyabyaha unabahamagara ubasenge ariko mu gihe nawe ukibikora uba witonze banze ubikore nubihaga nubirambirwa ubivemo ukangurira abantu nabo kubivamo ibaze rero kuba mu rwobo rw'isayo ukarubamo ukajya ubwira abandi ngo bave mu isayo kandi wowe uyirimo ntacyo bimaze ahubwo ushaka imbaraga ze gukura muri ya sayo nurangiza ubwira abana ati muve muri iyo sayo iri kubanduza ni muri ubwo buryo rero ibyo biriho hari abantu benshi bagushijwe n'abandi kandi bibiri avuga ngo uzagusha umwana umwe muri bariya akwiriye gushyirwaho urusyo agatabwa mu nyanja buriya niba ari ikosa rikomeye ni ukugusha umuntu wabwirije ubutumwa bwiza uzi kuba warabatije umuntu ejo ukaba ari wowe musambanyi uzi kuba warimitse umuntu ejo ukaba ari wowe umusebya umuharabika umuvuga nabi uriya ni umuvumo uteye ubwoba reka nkubaze uri umukozi w'Imana uguye mu ikosa cyangwa se ukisanga byabaye wasambanye wasubira ku ruhimbi kubwiriza ntago nasubira ahubwo icyo nkora ni iki nshaka uburyo nshaka umukozi w'Imana mugenzi wanjye kuko ntidukora twenyine dufite abakozi b'Imana benshi dukorana batandukanye uramwegera ukamubwira uti mfasha gutya na gutya na gutya gusa nk'iyo uyobora ahantu ntago ushobora kugenda ubwire uwo muyoborana cyangwa se ubwire ubuyobora ahubwo niba uri pastoro shaka undi mu pastoro mugenzi wawe umubwire uti nagushije ishyano bimeze gutya na gutya kwino ufashe gusenga gutya na gutya gutya na gutya Imana imbabarire akagufasha gusenga kubera iki iyo turi ku murimo w'Imana tuba turi ku rugamba iyo uri ku rugamba hari igihe uraswa
sibyo ntawe utaraswa ariko se wigenda na wa mwambi wigenda na cyagikomere reba mugenze wa wakomore mubwire uti nyabona gutya na gutya mfashe urumva akufashe gusenga wongere ugende ukabura iby'Imana kuko Imana nago izabikurenganyiriza sibyo niba ukoze icyaha ariko nyuma ukihana nta kindi ahubwo ikibazo nuko dustoka intege nke tugastoka ibyaha tukabibwiririzaho tukabihanuriraho tukabisengeraho abantu uwo ni umuvumo tuba turi kwikururira ariko byaha genda ureba aho bimena wongere ugaruke kuri umurimo w'Imana si gitangaza kuba umukozi w'Imana yagwa sibyo ntago arageraho Satani atarasumyambi kandi niba uri umukozi w'Imana wo uri umukristo urwanye n'abadayimoni 400 umukozi w'Imana warwanywa n'ibihumbi 4 urumva arwanywa na benshi ariko menya ngo narasiwa hanga reka ngende nivuze ubundi ukomeza umurimo w'Imana nta bindi ubundi tegereze Yesu azagaruka urebye ibibazo biri mu ngo udufite kwitegereza n'urubyiruko dufite ubona biteguye guhangana nabyo cyangwa ibibazo biziyongera ibibazo byo ntibizagabanuka kandi nta nubwo bizashira ahubwo ibibazo biziyongera kera twajyaga tuvanga imbere ni heza ariko ubona ko imbere harushaho kuba habi niyo mpamvu buri wese agomba gufata ingamba z'uburyo aho hantu azahangana nabo kuko intambara ntizizabura ibigeragezo ntibizashira ababurara ntibazabura abahura n'ibibazo ntibazabura ahubwo abasambura abasambanye ntibazashira kuko hari n'igihe tuba tuvuga gutya ngo ibyaha ariko hari n'abantu batunzwe n'ibyaha hari abantu ibyaha bibeshejweho hari abantu babeshejweho n'ikinyoma hari abantu babeshejweho n'icya isi uburyo iteye abantu benshi bakomeye mu isi bamwe babeshejweho n'icya hari abafite imitungo baramennye amaraso hari abafite ibintu barisha abandi hari abafite hari abari mu tuzi twiza bafite barirukanishije abandi hari n'uwakabonye hari ibyo yakoze ibyo ni ibyaha hari n'uwo basabye hari ibyo basabye gasanga atabifite akajya kubihimba akabizana ibyo ni ibyaha rero isi abantu benshi isi bayibayemo hari abantu icyaha gitunze hari abantu icyaha cyubakiye amazu hari abantu icyaha cyaguriye amamodoka hari abantu icyaha cyambika hari abantu babeshejweho n'icyo cyaha rero ntago uzajya kubabwira ngo va muri ibyo byaha ari cyo kimubeshejeho niyo mpamvu nkubwira ngo ibyaha bizahoraho isi zahoraho ibyaha kereka Kristo ubwe namugenderera akamusanga akavuga ngo va muri ibyo bintu sibyo nibwo azabivaho naho rero niba utegereje ngo ibyaha bizashika bizagaba bicitse polisi yabura akazi abapolisi basezererwa bicitse gereza zafunga ibyo rero ntibizigera bibaho bizakomeza byiyongere ariko Bibiliya ivuga ngo abazi Imana yabo bazakomera kandi bamara gukomera bazakora iby'ubutware rero niyo mpamvu tudakangurira abantu ibyaha ahubwo dukangurira abantu kuva mu byaha kandi nababo biri kuryohera babikomeza Bibiliya ivuga ngo uwera akomeze yere n'uwanduye akomeze yanduye ariko haracyari ibyiringiro yuko umuntu yava muri izo ngeso mbi shobora kwibwira ko ubuzima baye mubeshejweho n'icyaha buzakomeza kukuryohera ariko buzakuzanira ingaruka ejo bushobora kukujyana muri gereza ejo bushobora kukuzanira iyo sida ejo bushobora kukuzanira indwara zitandukanye ugasanga noneho usoje nabi ariko wirinze akarya duke turimo gukiranuka biravuga ngo duke twuzuye amahoro turusha byinshi bitarimo amahoro ukarya two duke twawe ugakorera yo yawe makenya ukayabona ukiberaho nta muntu ufitanye nawe ibibazo bikubeshaho kurusha wa wundi bikazatuma nagira iherezo ryiza erega abantu twibagiwe yuko iyi si tuzayivamo shobora kuyivamo uyu munsi shobora kuyivamo ejo ese ndayivamo njya hehe ese ndasiga iki kuri iyi si rero urwo rugendo abantu bakwire kwibuka ko hanyuma y'ubuzima hari ubundi buzima kandi ubwo buzima tugomba kubutegura tukiri muri uyu mubiri tikibu tugezamo tuyikatishiriza mu mubiri tukiwurimo ya Enaraka ngushimire ku mwanya waduhaye tukaganira nawe ngashimire n'abadukurikiye bice bitandukanye badukurikiye baherereyemo abari mu Rwanda bari hanze y'u Rwanda
gusa nanone abadukurikiye bumva bakura inyigisho kuri wowe birenze kino kiganiro twagiranye bakaba bavuga bati dushobora kuganira nawe byimbitse nimero ndabona yishyizeho ariko nawe ushobora kubibabwira ya bashatse ba cyambere aba bari hafi bansura ku rusengero dufite urusengero rwitwa Petrem dukorera Nyamirambo cya kabiri dushobora kudusura kuri channel yacu Yesu ni byose TV kindashobora no kumvugisha kuri nimero yanjye 0782 35 08 25 ahose wambona twaganira twasenga twajya inama mu buryo butandukanye ntago twe tubereyeho kugira ngo tujye kwaka ibiguzi ntago twahamagariwe ibiguzi twahamagariwe gukorera Imana niyo mpamvu usanga habaho uburyo bwo gukorera Imana hakabaho n'uburyo bwo kubaka ubundi rwego rw'ubuzima bwo gushakisha ya muri ubwo buryo urakoze cyane turagushimiye urakoze cyane Imana iguhe umugisha buriya ni muza kubitwemera yenda twaza gusenga niba nta kibazo si tubeshyeje ngo n'amasengesho ntabwo umwanya wo gusenga by'ubura kuri njyewe nawe rero cy'ubusore mu minsi mike ndabatumira twabaye rwose kandi bizagenda neza twasenga Mana data mu izina rya Yesu tugushimiye ku kanya keza tumaze hano ndetse twahawe tugushimiye ku bwa byinshi tuvuze turasenze ngo mwami ibyo duvuze bigire umumaro mu mitima y'abazabikurikira kandi birusheho kubahembura abari barushye baruhure abari barwayo bakize bari babuze icyerekezo bahe icyerekezo abari mwami Imana bari mu bibazo bitandukanye ubabere igisubizo dusengeye abaguye abacitse intege baziciwe n'abari babahagaze imbere ndetse n'abatandukanye turasenze ngo wongeye kubahimbuza umwuka wa wera kugira ngo wongeye kugaruka mu byizerwa ubuzaza gutwara itorero bazasange mwami buri wese ahagaze mu kwizera kandi agutegereje yambaye kwera no gukiranuka mu izina rya Yesu tubisabye twizeye amen bane bamugisha akoze cyane namwe nawe umugisha amen shalom shalom